dusuhuje mbifurije kugira ibihe byiza ndetse no kugubwa neza mwese aho muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda ndizerashidikanya yuko muri amahoro kandi munakomeye mu byukuri nange meze neza ndakomeye rwose nta kibazo na kimwe ndashimira Imana kubera ko irimo iragenda ikora imirimo yayo igiye itandukanye n'umunsi mwiza rero kuba magingo yanga yatwongeye kuba turi kumwe cyangwa se tunabanye kuri channel yacu ya Mother Harris nje muri aya masaha kugira ngo tuganire ku ngingo itari ndende ariko kandi itari buze no kuza kurambirana ariko murabyihangana kwa yako murumva ko tugiripe twanyatatse ntabwo ijwi ririmo risohoka neza uko bikwiye murumva ko ikijwi gisa naho cyaremereye cyangwa se ndimo ndavuga ukundi kuntu bitandukanye niko mwajyaga munyumva ariko reka nizere ko rwose mukomeye munameze neza cyane aho muri hose mu mpande zinyuranye z'u Rwanda ndetse na Afrika nzima n'isi yose muri rusange abantu mwese mwakirutse imirimo mizere ko mwana yikoze neza rwose yagenze neza cyane ari nako kandi namwe rero abagiye gukomeza imirimo y'ijoro ko birashoboka hari abakora amanywa akaba n'abakora ijoro namwe tubivurize kugira imirimo myiza cyane Munyeshuri mwese rero musoje bizame by'amashuri yisumbuye yabigicuro rusange tronc commun ndetse n'amashuri n'umwaka gatandatu w'amashuri yisumbuye namwe mwese reka mbifuriza kugira ibyiza kandi munagira ibiruko byiza ari nako kandi abasoje mu gatandatu namwe rwose mbabwira nti muze nyine mwisi yo hanze ahangaha itandukanye niyo ku ishuri kugira ngo murebe uko ibintu bimeze munarebe icyo hanze ahangaho ko ibintu bimeze cyangwa se kubuzima bumeze hanyuma rero muri aka kamwanya ngira ngo nje kugira ngo tuganire ku nkuru ijyanye no kuba umutwe wa M23 ndetse n'ihuriro Alliance Fleuve Congo cyangwa se AFC bamaze kugira ibyo batangaza nyuma yagahenge cyangwa se nyuma y'ibiganiro byari byahuje impande za Republika Demokarasi ya Kongo ndetse n'impande z'u Rwanda bibera mu gihugu cya Angola ngira ngo ntekereza ko abantu hari mwese ibyo mwamumaze kubimenya ariko mbere yuko gatumba abwira ibyo M23 imaze kuba itangaza mu myanzuro ubundi yari yafatiwe cyangwa se yashyizweho umukono hagati y'u Rwanda ndetse na leta ya Kongo harimo rwose nuko impande zombi za zemeranijwe agahenge ari nako kandi abantu benshi bahise bibaza batese impande zombi ziremeranwa agahenge u Rwanda n'urwo rurimo rurarwana hariya muri mwitangazo rero rya ryagiye hagaragara rwose bavuga bati la deuxième session de la réunion ministérielle entre la République démocratique du Congo RDC et la République du Rwanda concernant la situation de paix et de sécurité qui prévaut à l'est de la RDC se tenir le 30 juillet 2024 à Rwanda, République d'Angola, au ministère des relations extérieures. Yoni ngingo ya mbere ya kabiri bagiraga bati les délégations de deux pays étrangers conduites par c'est Thérèse Kayikwamba Wagner, ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, de la coopération internationale et de la francophonie de la RDC. C'est Olivier Jean-Patrick Ndouhungire, ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale du Rwanda. Ndjungagata Tubakawagati, les chefs des délégations congolaises et rwandaises ont été laissés en audience par son excellence Joe Manuel Goncalves Lorenzo, président de la République d'Angola, sans quartier de facilitateur. Dessiné par l'Union africaine, un champion de la paix et de la réconciliation de l'Union africaine. À cette occasion, les partis ont réaffirmé l'engagement en processus de Luanda et de Nairobi à l'économie que ces derniers demeurent la base à la référence. Pour la parvenir à une solution négociée de paix, de stabilité et de sécurité à l'est de la RDC et dans la région du Grand Lac.
hanyuma yakane yagiraga ati en cours dans la ligne ministérielle les partis ont later les conclusions de la ligne ministère de Luanda du 21 mars 2024 et ont pris note de ce qui suit. Ayagiragiti, le 26 avril 2024, le gouvernement de la RDC a soumis à la facilitation son bras de neutralisation des FDLR. Beikadiriti, à son tour, le 6 mai 2024, le gouvernement du Rwanda a soumis à la facilitation son analyse et ses observations sur le plan. Gatanu, les ministres ont l'inconnue que la situation sur le théâtre des opérations s'est considérablement détériorée, ayant pour conséquence entre autres, la gravation de la situation humanitaire. Gatanda Tikadiriti, en foi de ce qui précède, les ministres ont décidé ce qui suit. Wenda reka mbese naho ngarukiye aho ngaho cyane ndeke gusoma igifaransa cyinshi cyane ariko iyo ni imwe mu myanzuro yari yavugiwe hariya mu nama yahuje ibihugu by'u Rwanda ndetse na Republika ya Demokarasi ya Kongo na Angola na bigarutse cyane ko Joao Lourenço wa Angola arimo hariya hari kandi intumwa za Kongo ndetse n'intumwa z'u Rwanda nazo zari zihari ariko iby'ibi biganiro birimo biravugwa hariya muri Republika ya Demokarasi ya Kongo hagati ya Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda ibi bisa naho rwose navuga ngo magingo ya ngaya bikubise igihwereye impande zombi yego zari zemeranijwe ko zigiranyaga amasezerano ya gahenge ariko mvuze yuko ari amasezerano akubise igihwereye kwera iki kwera ku mutwe wa M23 kugeza ubu ngubu umaze gusohora itangazo ugaragaza yuko utazigera niri na rimwe wubahiriza ibi by'agahenge byasinywe hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubera ko ntabwo uyu mutwe wigeze ugira uhamagarwa ariko nibuka ko hari ahantu hamwe nigeze gukora ikiganiro mbigarukaho ndavuga nti uyu mutwe wa M23 kuba udahamagawe cyangwa se udahabwa rugari nawo ngo ugire icyo uvuga ku biganiro by'amahoro babiri kwihuza na leta ya Kongo cyangwa se babigomba kugira ngo ayo mahoro agaruke hagati yawe na leta ya Kongo kuba M23 idatumirwa cyangwa se idahamagarwa nabyo ubwabyo nkabibonamo indi esheke ikomeye cyane niko rero bije kuba bigenda kuko uyu mutwe wa M23 uje kuba utera utwatsi ibingibi byose ndagerageza kubivuga nk'uko babyanditse mu itangazo riri mu rurimi rw'igifaransa ndetse n'ururimi rw'icyongereza M23 bamaze kuba bashyira ahagaragara mu kanya gato cyane gashize ni tangazo cyangwa se inyandiko iri ku rubuga rwabo rwa Twitter hano M23 uburyo bamaze kubivuga cyangwa se uburyo bamaze kuba babitangaza binajyanye nuko nubundi batigeze batumirwa muri official communique bashyize ahagaragara aha mbere bagize bati the Alliance Fleuve de Congo AFC M23 has followed the latest developments aimed at achieving peace within the framework of the Rwanda process. The AFC M23 wishes to congratulate all the actors for their aggressive work toward a peaceful resolution of the multifaceted crisis in the East Democratic Republic of Congo, DRC. The AFC M23 hereby emphasizes that it is not automatically bound by the conclusion of meeting to which it had not attended. The AFC M23 notes that the coalition forces of the Kinshasa government have become accustomed to using the various truces and the cessation of hostilities to reorganize themselves and continue ethnic cleansing
attacking the maltreated population and our forces as their defenders. Never theorists. The IFC M23 wishes to remind everyone that as of March 7th, 2023, it declared a right arrow ceasefire to give a chance to find a peaceful solution to the crisis within the framework of the regional process. Since then, the IFC M23 has only been responding to the attack by the coalition forces of the Kinshasa government within the ground of legitimate self-defense and to protect threatened civilian population. The IFC M23 is therefore ready to respond positively to a change in the posture of the coalition forces of the Kinshasa government. The IFC M23 reiterates that the only way to achieve a peaceful resolution of the ongoing conflict is through direct political dialogue with the Kinshasa government, which addresses the root causes of recurring conflicts in the Eastern DRC. The regional peace process offers an ideal framework that must be utilized without any delay to prevent further suffering for our population. Bunagana, August 1st, 2024, for Alliance Fleuve Congo, IFC Lawrence Kanyuka, Communication Focal Points. Ngubwo ubutumwa M23 bamaze gushyira ahagaragara buri ku rukuta rwabo rwa X cyangwa se ku rukuta rwabo rwa Twitter gerekereje mu Kinyarwanda baravuga bati M23 ku itariki ya 7 nk'uko banabigaragaje rwose haruguru ukwezi kwa 3, 2023 bagerageje kwemera ubwo buryo bw'agahenge ariko ingabo za leta ya Congo nabo bafatanije ntabwo bigeze babemera kwa kugahenge kaba babagabyeho ibitero batangira kwica abaturage ari nayo mpamvu M23 ivuga yuko ari iby'agahenge itabyemera izakomeza bwa kurinda abaturage baye kuko n'igihe yabyemeye ndetse ikanabisaba guverinoma ntabwo guverinoma ya Congo yigeze ibyubahiriza uyu munsi rero nibyo bintu bitumye M23 bavuga bati ntabwo twebwe ibingibi tubyemera keretse habayeho ibiganiro hagati yacu na guverinoma ya Congo ndetse kandi hakanarebwa uburyo umuzi w'ikibazo ugomba gukemuka ariko bitabaye ibyo ngiryo bisa naho bigoranye cyane kuri M23 ko ibi bintu by'agahenge ndetse n'ibiganiro bivugwa hagati y'u Rwanda na Congo byabereye muri Angola bo rwose ibyo ntabwo bibareba ibijyanye no kubyubahiriza ntabwo bibareba icyo bo basaba cyangwa se icyo bo bashaka nuko guverinoma ya Congo y'ubwayo yagirana nabo ibiganiro nkuko natangiye nanabivuga ndavuga nti habayeho kuyiheza ntibayiha amahirwe cyangwa se ntibayiha umwanya nayo ngo yitabire ibiganiro hanyuma igira ikivuga cyangwa se inasobanura ku byo irimo irwanira ariko uyu munsi bakavuga bati rero ntabwo ibingibi bishoboka ntabwo bakwemera kurambika intwaro hasi cyangwa se bakwemera nako gahenge mu gihe leta ya Congo itarumva impamvu M23 irimo irwana itaranamenya cyangwa se ataranafatwa n'uburyo bwo kugira ngo hakemurwe ikibazo kiri hagati ya M23 na leta hanarebwe n'uburyo umuzi w'icyo kibazo ugomba gucukurwa cyangwa se gushakirwa ibisubizo ibyo bibazo nibyongere kuvugwa nibyongere no kumvikana hagati ya M23 na leta ya Kinshasa ngiryo rero itangaza umutwa M23 maze gushyira hagaragara ugaragaza ko utishimiye naka na gato udaniteguye naka na gato gushyira mu bikorwa ibyaya masezerano y'agahenge y'amahoro yasinywe hagati ya leta y'u Rwanda ndetse na leta y'i Kinshasa ibi rero nibyo bita bigaragaza ko niba u Rwanda rwemeye gusinya amasezerano abantu tugatangira tukavuga tutese u Rwanda rusinya amasezerano gute nirwo rurimo rurarwana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyangwa se rwo rurimo rurarwana ibi bise bigaragaza ko
ibi bise bigaragaza ko umutwe wa M23 nta hano na hamwe totari uhuriye n'igihugu cy'u Rwanda ahubwo byo ibibazo ubifitanye na leta ya Kongo ibi ngibi nkasa naho ku ruhande rwanje mbihuza nuko M23 ivuga itese u Rwanda rutugira mu biganiro rute kandi twebwe ari twe turi ku Rwanda turwanira uburenganzira bwacu nk'abakongomani ibi rero M23 ikaba ibyanze imaze kubitera utwatsi kavuga iti no ntabwo ibi ngibi twebwe tubikozwa ibyitwa ko ari ama biganiro by'agahenge ndetse no kugarura amahoro ntabwo bikora kuri M23 mwitangaza amaze gushyira hagaragara ryasinywe na Lawrence Kanyuka wa M23.